Zigucungira imitungo itimukanwa, zigahuza abayigura n'abayigurisha, n'izindi serivisi nyinshi zijyanye nayo, nko gukora ibishushanyo by'amazu ndetse no kuyubaka. Gira Icumbi hamwe na Florent, Clement na Dixon, live kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu, hagati ya saa 2 na saa 3 za mu gitondo, kuri 93.1 Fine FM na YouTube channel Nzuri Market. Sanga andi makuru kuri w.nzuri.rw. Imari y'umunsi hamwe na Nzuri Market, mu kiganiro Gira Icumbi, kuri 93.1 Fine FM, radiyo y'amahitamo yawe. Ni saa 3:06 kuri studio za Fine FM. Kabisa kabisa kabisa, turacyari mu kiganiro Tukishaka ikiganiro nje. Gira Icumbi mu mahoro. Gira iwawe mu mahoro. Ugira iwawe mu mahoro. Ubutaka mu mahoro. Ibintu byose Ntutegereze ko bakugurishiriza. bibe biri mu mahoro. Ibyumba byawe. Imari y'umunsi rero niyo mba ngomba gusorezaho, mbabwira nti mugende mutunge, mutunganirwe kandi mu mahoro, kuko buri muntu wese tuba tugomba kumwifuriza gutunga Imari y'umunsi agatunganirwa. y'uyu munsi irahagana he? Imari y'uyu munsi urayibona kuri Kicukiro Kabeza, hari ahantu Kicukiro rega Kabeza. hafite ibanga naho kabisa. Nzura zadusobanurira ibanga ryaho. Hariya hantu abantu barahatuye kera, bari bafite n'amafaranga. Kabisa. Barahatinze. None si iyi nzu? Ntibakavukire. Iyi nzu urayibona ko ari nshyashya, urayibona se ni nta makemwa, nta makemwa. Ko kakiri gasha cyane se? Bagatuyemo? Iyi ntabwo bari bayijyamo, ariko yujuje ibyangombwa byose. Yego. Inzu nziza cyane iri Kabeza. Kicukiro. Wewe wifitiye amafaranga yawe, urimo kumva Fine FM ubu nonaha. Iri hafi ya kaburimbo. Ifite ibyumba bine. Ibyumba bine. Ikagira toilette eshatu. Ariko amatoilette ko abantu basigaye bubaka menshi? Buri cyumba, kenshi icyumba cy'ababyeyi kiba Bararya gifite cyane se? icyumba cy'ababyeyi kiba gifite Iyacyo. iyacyo, icy'abana n'icy'abashyitsi. Okay, hari Cyangwa rusange, hari icy'abashyitsi. abashyitsi, hari okay. Sawa. Salle à manger, handi bafatira amafunguro. Urumva, cuisine iri mu nzu, handi wicara muri salo bari guteka hariya. Aha, izo nizo mba nshaka. Bavuga uti: "Ariko nanjye ko nzi Ibyo ni guteka, ibyifuzo byanjye. ntabwo naza nanjye nkaba ntanga umusanzu hariya?" Ganira na madamu ari mu ibintu byo kumbwira ngo ari hirya arimo guteka. Oya, ndashaka tuganire. Dickson, niba wicaye kuri ya meza yawe na mashini uri kuditinga utuntu, ndeba umupira nawe ureba ari guteka. umupira, nawe ari guteka kandi areba umupira. Cyane. Nta bintu byo kuvuga ngo yagiye mu gikoni ashirize kubera yuko adahari. Mu gihe adahari, nanjye nkabasha nshobora guteka no kureba match. Ibyo nibyo mashaka. Uri gukata inyanya, ndeba uri match. Inyanya zawe, ureba match. Ndeba Portugal. Kabisa. Iyo abantu batangiye kubaka ibintu bimeze kuriya, ibintu byo kuhisha umugore hirya ngo arimo guteka, bakajya arimo kujya uhamagara gusohoka. akitabira iryiriya. Ngwino, oya. Ibyo ntabwo Ni hano bikigezweho direct. rwose. Urabona ko iyi ari inzu nziza cyane rero, urumva, ikaba ifite na parikingi n'ubusitani. Ibyo nta nzu yubakwa muri iki gihe itabifite. Ikaba ifite ubuso, ikibanza yubatsemo gifite metero kare 350, urumva aho irengejeho 50. Urumva umuntu ashobora kuyumva rero ari inzu nshyashya itarataha. Urayibona mu nzu, reba turiya dutara ukuntu twaka, reba hariya muri korodoro. Akatara uri kunyereka ni akahe? Reba kariya gatara kari kamyashemo hirya muri kariya karyango gato hirya, kari kari kwaka kure. umuhondo. Reba hariya muri lavabo. Abantu bakaraba neza hariya muri douche, ukagenda neza cyane, ibintu bikaba ari nta makemwa. Inzugi za ribuyu, languette, plafond. Wakumva rero umuntu wayivuga kugira ngo ni amafaranga menshi. Ni miliyoni 75 ziganirwaho. Kandi hari ikibanza cyaho ni igice munsi ya miliyoni 30. Miliyoni mirongo zingahe? 30 ku kibanza. Burese inzu yose ni amafaranga angahe? Miliyoni 75 ziganirwaho. Kandi ikibanza ubwacyo kigura miliyoni 30. Kandi izo mirongo ingahe ari kukubwira ziraganirwaho. Noneho narebe ukuntu ibiciro ku isoko ubu ngubu, ibintu biri gukosha. N'umwanya wo gutakaza urimo kubaka. Ujya kubaka n'iki, ukaza noneho ntunuyuna no muri Nzuri ngo bigufashemo, ukaza uri nk'umuntu mushya, urumva, noneho bakanakurya. Wari ukibitangira. Uzi ukibitangira. Uri mushasha mu gakino. Mu gakino nyine, bakakubwira ati: "Bienvenue, ubanze tukwigishe." Bakakukaranga we. Nta abo mpamvu abandi bajyana amata bakababwira ngo se yapfuye. Singiriya hariya harimo ntuza nini itigara, ureba hariya, ureba muri salo, urayibona iriya cuisine, ureba muri salo neza cyane. Nta n'ubwo igaragaza umwanda ku bantu bafite umwanda nk'aba Magnifique. Abantu bafite umwanda, buriya nzu tubakubita ibibando, tukaba ibitovu, tukababwira ati: "Dore va ku giti, dore umuntu, ibyo bintu bya karande, reka, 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 umwanda Tupa kule." Usige iryo iriya. Eh? 75,000,000 rero ziganirwaho. Nyamuneka aya mahirwe ntagucike. Hamagara kuri 078230123 cyangwa 0788, urumva, 0788486797. Hanyuma ugire iwawe mu mahoro. Ugira icumi mu mahoro. Mubwirire abantu bavuga umupira. Nyamara hano uru rurabyo bawuteye umutima mubi. Kubera iki se? Bawuteye Bararukanze se? umutima mubi, bararukanze. Kwa kuntu ibiyamya. Ndumva nawe urajya muri siporo ahubwo nawe hari.